Presto. Nyine papa, nyine. Nyine iki? Nari ngiye kumuhika yi. Mu cyumbi kai nta nisoni. Eh mubwira se. Soka hagikobwe, soka. Papa. No. Bikora? Wewe bikora? Cyangwa nabo kiba cyumva ko bikora? Karame papa. Naje. Cyije mba nago hamagariye wacyano. Papa nari ndi koga mu maso, nta nubwo nayo nyisoza mise mwitawe. Cyano se gafite agasuzuguro. Kwa gukaraba amazi bivuze no kutanyitaho. Papa ni wakihanganira n'umuntu iminota nibiri. Subundi kuri koga hakiri karugihesha. Papa ariko hari akantu nashakaga kukubwira. Shaka kumbwira iki? Nyine hari umukobwa w'inshuti yanjye wari ugiye kuza kunsura. Sinzi nimba wanyemerera. She what? Iki? Umukobwa? Ako wa mwana utangiye kutangiye urumva wakuze se? Urumva amabya yuzuye igikombe ku buryo ushaka kujyuza n'abantu hano mu rugo. Ubwo nta soni. Papa na ibyo ngibyo pe. Nta nubwo ari n'ibintu bibi dushaka gukora. Ahubwo ni umwana twigana ushaka kuza kundeba. Hari ikaye nayo natahanye ngo dusubire no mu masomo. Nyine papa wanyemereye se nta kibazo. Wakuze nyine. Okay narebe nyine agusuye nta kibazo. Arebe umuhungu wanjye urabizi ndagukunda sibyo agusura. Ko nizere ko umukobwa ari mwiza. Niba atari mwiza. Wambona. Urayumva neza. Oya nta n'ibintu by'ibidanje nyine ni kumwe abana nyine bagirana ubushuti busanzwe to. Nta bindi bintu birenze nyine. Okay. Sawa agusure nta kibazo mwana wanjye. Umuntu w'umugabo. Hey papa sha ndagushutse okay. Naze. Mwereke utuntu nikore. Ahubwo reka mpite muhamagara. Papa wamureye umuti ahubwo. Nzagura n'akantu. Nimero se iracyari ariko ndacyayibuka. Ntabwo nayibaye. Haro. Sheri injira yagiye ku muhanda kandi yagiye yatinda akintu igisoro akina beya. Niwe wamenye ibintu by'abasaza by'iki gihe. Okay reka ninjire. Mwana wanjye maze gukura sha. Kombo igihungu cyanjye cyambeshye umwana yari yanahageze sha. Reka tuti cyane. Sana cyiza. Sheri bitese. Sha nari nkukumbuye. Yo nanjye nuko. Yo. Umeze mutese. Iminsi myinshi. Ko mwabuze ariko. Hari turawe nyine ni bya bindi. Ko wabaye inzobe cyane se. Ubusanzwe. Nyine fya papa kigiye hari haruguru. Vaye umwerekano tuba twibereye. Sheri ko gumye hano none. Oya, hano naki? Reka na hano, na hano nakibazo. Buretse. Nyine papa, nyine. Nyine iki? Nari ngiye kumuhika yi. Mu cyumbi kai nta nisoni. Eh mubwira se. Soka hagikobwe, soka. Ngwino papa. Cheri niwe papa wawe.
muze mwicara hano mugire vubase andebera ati gicocu gicocu eh nta nisoni rero mu buriri ngo mwikaye mu buriri niho haba yamakaye andebera n'amasoni gifite mu buriri niho haba makaye oya papa muhanda kumanyako guye ndibanguka yaje papa ranumye ndahita nibuka sano ubundi uyu mukobwa wamuzanye kuba ufite amafaranga uramufatize idesa ugende umuhe ibiraha ubu muzanire ibiraha aryise ibyose ubu magana abiri n'ayandi ufite ubu ngubu ikize toka magana abiri yonyine genda none ubu ngubu urabona uyu mukobwa ari kumuha iki genda umupfa kumugurije ibiraha woshye niwo kundira n'umukobwa wanjye se mbikora n'inshuti yanjye papa twariga ni wowe keza inshuti yanjye umwana wanjye yahisemo kabisa umwana wanjye agiye kukuzanira ko kumwe rwose ntugire ikibazo hano ibintu byose tuba tubifite rwose si byo keza rwose naho ubundi muri uwo mwana wanjye ibintu byose arabikuzana rwose humura rwose twebwe hano ibintu byose tuba tubifite ko atinze se kandi amasaha arageze amasaha arageze ariko rero nawe amasaha ageze no mu cyumba nkwereka kanziza cyumba se cyumba Jesus blood of Jesus blood of Jesus nawe ari kunzengereza ndabibuze n'ibiceri ndabiga papa nyine kandebe mu cyumba papa no papa ni ibi bintu nkoreye nawe koko sheri nari nizeye papa umwana ubya umwana wanjye urabyumva mwana wa nubibwire mama wawe sibyo kwanza sheri we ngwino hano wagisaza nundatishe nguri papa nawe ndaje ndakwereka kwanza wowe nani ikintu tunaka nurigira ibiki ubwo se mukozeho naje sha